Chita Magic. Mujye mubanza muganire n'abantu mugiye gukorana sex nabo. Mubwira ati ngiye ntago ndi mu bihe byiza. Sibyo? Niba mutari mu bihe byiza niba muraje gukora sex ubwo niba hari kinini uri bunwe ukinwe niba niba uri bwemera kuvuga ati yaba yinjiye yabitinjiye sava icyo nyine mu wanze muganire. Nako se abakobwa bose bazi kubibara. Nyine njye nkubwira ukambwira ati ngiye simbizi niba ndi safe cyangwa ndi safe ubanze ubimubwire noneho namubwira ko twita atazatungurwa azavuga ati ariko yambwiye ko ashobora kuba iminsi itameze neza yego abakobwa rega bige no kwivugira Jize mu rushako rwawe rwa mbere cyangwa se gushinga urugo bwa mbere no mu kiganiro twagiranye wambwiye ko wabanje no kubihisha ababyeyi kubahisha ko warongowe kubahisha ko ubuzima byagenze ni ikihe kintu wicuza uvuga uti nubwo byagenze gutya na gutya ariko nanjye nakosheje muri ubu buryo ikintu wicuza gikomeye kuvuga nabi nyine nibyo nakubwiraga oya umuntu bishimye cyane ugaba agomba kugutesha ugateta ukishima ugaseka nyine ukazajya wicara ukamuvuga neza ukavuga ati ngiye nyine mana warakoze ko ari amayoga nkaba nkunda gusohoka nkahura n'umutipe nyine ngende wa muntu buri wa gatanu nagiye tukongera guhura ku cyumweru uwo musore waraye he nyine ibyo ndikukubwira naraye mu nzoga ubwo of course sibyo ubwo naraye mu kabari ubwo ndabyutse mu gitondo ndi muri hangover sibyo nijoro nongeye cyangwa rimwe na rimwe ukarara no muri geto y'umutipe sibyo bibaho umutipe akakubona akagukunda nataguhindura ngo aguhindure nyine abanza guce kuri iyo ngeso ashobora kubabara mwarageze mu rugo ngo avuga ati umugore wanjye buri wa gatanu aba yasohotse hari umukobwa witwa Nadia akina muri City Made yitwa Nadia ariko ubusanzwe yitwa Ishimwe Sandra sinzi niba umuzi ngeze gukora ikiganiro ishi mwiza aravuga ati Chita Magic reka nguhe ikaze kandi nkwifurize ibihe byiza wowe ukurikira kandi ureba Chita Magic TV aho uherereye hose ku isi Imana ikomeze kugirire neza uruw'agaciro gakomeye cyane Imana ihe umugisha wowe ufunguye iki kiganiro hari benshi badukurikiye cyangwa se bari kutureba bari mu Rwanda abari hanze y'u Rwanda by'umwihariko guhera muri diaspora ihera hano igatuna guhera muri Uganda abari mu Burundi baranabona aba diaspora kora ko wabahuriye mu muryango w'abakomoka mu kindi gihugu abari muri za Lesotho niba bahari abari muri za Nepal abari Bangladesh abanyarwanda abari mu Buhinde ni henshi ku isi nizere ko muri mu bihe byiza kandi mbahaye ikaze by'umwihariko kandi ntangire mbabwira ko gukoresha Hopscan ari ingenzi cyane cyane ku ba diaspora abacuruzi ndetse n'abaguzi by'umwihariko waba uherereye hose andika www.hopscan.com winjire kuri website urabona ibisobanuro birambuye bijyanye n'uburyo ushobora guhaha online cyangwa ukagurisha online twakire wa mukobwa mwiza cyane witwa witwa Gisele w'impuhwe murakoze umeze neza mama Idi yego meze neza cyane twari tugukumbuye cyane nane mbakumbuye umeze neza cyane cyane ariko urasa neza kweri umunsi wo kuwa kane ngo kuwa kane bigenda gute kuwa kane se zamura mikoro bumve ni umunsi tuba twatangiye weekend ngiye weekend nyitangira kuwa kane ni nabwo utangira ibyishimo byawe ibyishimo ndabihorana indirimbo iri gutuma winjira mu ma weekend neza ni iyihe ni nyinshi indirimbo ndi kwiyumvamo muri ino minsi iri nyinshi iya mbere hariyo hari yagusashije yayindi ihe yayindi uririmbana na crush wawe niyo ndirimbana na crush wanjye indirimbo urayizi niwe izi ivuga ni indirimbo y'umuhanzi witwa Afrique agatundu yikundira iki numva nyikunze tuba amagambo ayirimo numva nyine
aryoshye kuri ngewe. Uyu tujye kuganira n'umukinnyi wa filime hano mu Rwanda, afite na project ye ari gutegura ikomeye cyane, naraza kuyitubwiraho. Ariko by'umwihariko abenshi bamuzi muri sinema, akina muri filime yitwa Umuturanyi. Aho bigeze mu ma episodes mashya, yaramwarabibonye ko Papa Idi yamenye ko byarangiye, umudamu yaramuciye inyuma ku mushoferi. Aho bigeze noneho Mama Idi ari kurira asaba imbabazi, avuga ko umushoferi yamushutse, kandi uyu niwe washutse umushoferi. Ibyo muri Umuturanyi series nabyo turabigeraho mu kanya. Gisele muri iyi minsi amerewe ate, ari mu bihe bimeze gute? Gisele usa neza gutya. Nibiki bishya Gisele? Muri ino minsi maze iminsi ndwaye grippe. Urumva ni ibihe bitaryoshye. Gisele ko atari corona? Ntabwo ari corona. Ni iyo ikirere gihinduka nanjye. Nawe uhita uhinduka? Agahita mpinduka nyine, indwara amasenezite. Rero iyo ikirere cyahindutse hakonje, ariko urasa neza mu maso kweri. Urakoze cyane. Iyi makeup ni wowe wayikoreye? Yego, ni njye wayikoreye. No hejuru naho harasa neza, kagera hasi. Urakoze cyane. Iyi look ni nziza cyane. Twerukanaga na Alfonsina. Haryo umusore wambaye gute? Ikanzu. Uyu munsi wambaye mu buryo anisi tari ko twereke, twereke uru rukweto rwa Gisele. Azamure atwereke agere hejuru. iPhone 13 Pro Max yo nta itwereke. Dore ko ufite karindwi. Ibintu byagenze neza ariko. Wambaye urukweto rwiza kweri. Kweto wazamure. Iki kiganiro gifite abafana. Gisele kabisa muri iyi minsi ari mu bihe byiza, nubwo afitemo akagripe. Iyi look yabitswa gute noneho Gisele? Nshaka kwambara gutya kubera ko mu gitondo haramutse hakonje, numva sindi bwambare ikanzu cyangwa ijipo, numva ndi bwambare ipantaro. Rero ntabwo nzi ukuntu nitwe nyine nahisemo kwambara gutya, byanjemo tu. Ariko ni byiza cyane, wagera kuri make up noneho wikoreye, ntabwo isanzwe. Kandi ari yanjye nyine. Ntabwo isanzwe. Umuntu ukunda make up nge nawe turamuzi. Alfonsina. Alfonsina niwe muntu ukunda make up cyane. Hanyuma updating abantu rero, Gisele muri iyi minsi mu muturanyi. Mama Idi bimeze bite? Duhere kuri yandi mperutse kureba. Mama Idi ubwo bari gucisha bugufi nyine, yari gusaba imbabazi ngo bamubabarire kuko by'ibyaha nyine yakoze. Urumva umuntu wese iyo bamufashe, nawe uci turabizi nyine, agomba niyo icyaha nyine cyaba kikuriho, agomba nyine gusaba imbabazi. Agomba gusaba imbabazi, agacisha bugufi, akarira. Nyine nawe urabyumva nyine icyaha cyaguhamye. Of course nyine asaba imbabazi. Abakunzi bawe hari abantu bagukunda cyane nka Mama Idi, uburyo ukina movie, ariko ibyo umaze iminsi ukina, nk'ejo bundi hari iyasohotse iyo ku wa mbere, ni nayo abantu bavuze ngo award ni ya Papa Idi. Aza ari kurira, ari kukubaza tuwa mugore we koko, umugore mwiza, akubwira ibintu byiza, anyije kumenaho amazi muri kurwana. Biriya bintu ku giti cyawe kugeraho, wenda mu muturanyi bigeze, abantu bagukunda babifata gute, cyangwa abareba sinema? Ama comment nyine mbona abantu bavuga ngo ndi ndyarya sinzi ngo ndumugome. Hari n'abavuga ati nyine urubira n'ubuzima busanzwe bibaho, biriya tubikina ngo cidi. Ariko Papa Idi ushobora kumukunda. Papa Idi ushobora kumukunda byihariye. Ega ni umugabo wanjye, umugabo wanjye muri filime, ni umugabo wanjye. Ariko gukina kenshi na kenshi mu bantu bakina ibintu bitari byiza nk'ubugome, busambanyi, gucinya umuwo mwashakanye, abantu babigira too personal, bakavuga bati igu nicyo kintu ngiye. Rero mpa n'abantu, iyo muhuye n'abantu bakubwira ngo iki? Iyo muhuye n'abantu nta kintu bambwira, barambwira gusa turagukunda bikarangira. Hanyuma muri comments bakantuka.
Kandi ndabikunde bari kunuka muri comment. Njye biranshimisha kubera ko impamvu banuka nuko baba babirebye sibyo? Batabirebye nako banuka. Baba babirebye ko waciye umugabo neza inyuma. Noneho bakantuka. Ariko ntabwo ari byo byo mu buzima busanzwe. Iriya nirore mba mfite. Nyine biriya ni filme. Ntabwo ari ubuzima bwanjye busanzwe. Rero hari abantu babifata umuntu akavuga ngo gushango ni indyari y'uribuka ya keke ya seni namuhayemo keke sanga aramuteguriye fanta muhana gift urayibuka ego yese bikurikirwa n'umunsi nanone bigeze kurarana nayo muri saro ku ngufu ku mbaraga rero naho rero zira seni uri indyarya iriya nyine ni script bane kuba yanditse muri ari amasene ngo giye duherukana Rukana Rufonsina, Rufonsina yaratarabye nibwo yarakimara kumviriza na shushu muri kubivuga naho ariko nibwo byari bikiba ni ya sene yakugoye muzo muheruka gukena sene yanguye ni sene ari tarasohoka muzayibona ariko muri muzasohotse sene yanguye cyane ndi sene bamena ha amazi ni shaira sene nyine urumva ntago nari mbyiteguye nyine uko yayamenye byabaye surprise kuri njye hari n'induru wavugije nari kanze nyine bitondo bwa nyine ndikanga byataje sene inde yanduhije ni sene Rufonsina ajya kumusaba imbabazi nkamuhumureti nkamuhamata nkamubembereza agira ati banze ujyeho banze ujye mutabanda iriya sene nyine yaranshimishije ariko nyine byahise bintera kwicara njyenyine ndavuga se kiriya ni icyaha gikomeye cyane ni ukuri abantu ntabwo twe dukwiriye gukora biriya byaha uzi gufata umukozi uhemba ukamutekera umureti kandi imagine n'umugati mwiza akawusiga ukamuha amata ukamubembereza kugira ngo akubikire ibanga biriya nyine uba witesheje agaciro imbere y'umukozi hanyuma Gisele reka tuwende ibyo by'umukozi wenda tubireka ngo turebe icyabiteye mu by'ukuri ibintu uri gukina mu muturanyi muri iki gihe kuko byagenda kose ntabwo muri gukina ibintu byavuye mu kirere n'ibintu byavuye mu nkuru tubamo za buri munsi gucana inyuma hagati y'abashakanye abantu bakurikira ibi biganiro niki cyangwa se bakurikira na sinema nyarwanda muri rusange niki bakwiriye kwigira kuri Mama Yidi wo muri filime umuturanyi byari gukina muri iyi minsi njye kintu nabwira cyane cyane abamama nuko nta Mama Yidi ntabwo akina ibintu nyine ntabwo nigisha urubyiruko sibyo ko ntabwo wakigisha urubyiruko guca umuntu inyuma sibyo ntabwo ari byo cyangwa umuntu wubatse ahubwo icyo ngiye nababwira n'umuntu wese ubikora yaba ari umumama yaba ari umupapa waba uri umukobwa ufite boyfriend ukamuca inyuma ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza ahangaha igiye kugera nibwo isa nkaho igiye gutangira kwigisha abantu birazira zari nk'inshamake ubu ngubu nyine rebaho Mama Yidi nyine n'ibintu byose yakoze aho aca bugufi agasaba imbabazi noneho ibaze ari ibyanyabyo wimagine umugabo wagufasha nyine byanyabyo wamuciye inyuma turetse ibya filime noneho atari ukumuca inyuma wagiye kumuca inyuma mu cyumba cye ukaryamana mu cyumba cye noneho n'umukozi muhemba agasuzuguro no kuri nyine ntabwo ari byiza umuntu wese ubikora ntabwo umuzi ariko yakisubiraho nyine umukunzi wawe yakiriye gute biriya bintu uri gukina muri iyi minsi nuko abizi ko nyine ari sinema arabizi ko ari script baba bampaye ariko hariya ni mu buriri bwawe ni bisanzwe ni nkuko uburiri bwawe usanzwe ubukoresha biriya uburiri bwawe bisanzwe no cita se Gisele bisanzwe gute ni ukuvuga ngo ntago se Mama Yidi okay banza wumva Mama Yidi na muganga bari gukina ibintu bimwe muri iyi minsi kuri Mama Yidi rero umva ko bidasanzwe uzi si impamvu mvuze ko ari ibisanzwe reba irumva yuko ndana n'umuntu aba ari ibyo mwamuziranyeho
wowe nawe sibyo niba rero tuvuga ngo inzu turayikodesha sibyo tugatanga mu cyumba wenda kiri principal tukagira ati tugiye gukoresha icyumba kiri principal bari bwishyure sibyo ntabwo bari buhakinire kubona uri kubyumva rero ngiye numva ari ibintu nyine bisanzwe eh umukunzi murabana ntabwo tubana ariko ni icyumba kiri principal kuri njyewe uravuze ngo yo dufashe inzu tukayikodesha bivuze ngo urumva umuntu mukundana nyine muba mugomba kwa mugasharinga eh nawe ni icyumba cye ni icyumba cye ndabizi ko ari cyo ushaka kumva nawe ni icyumba cye kugira ngo ngumare amatsiko Hanyuma jize mbi ndabivuzura uratwenga ariko hari abafite nk'ibintu bisanzwe nshaka kumva ibitekerezo bya Gisele avance uyifata gute ku giti cyawe n'izindi ndamukobwa ukigenda tata reka nkubwire ngiye kuno mbyumva ubundi numva ko warukwiri wenda gukundana n'umuntu sibyo mukabana Anise akira uvugisha mu padri w'inshuti ya Anise ati twikomereze Jize ye numva avance ntabwo ari sawa biterwa n'abantu babiri ikintu bumvikanyeho no kuvuga ngo hari ushobora gukundana n'umugabo umurokore sibyo akakubwira n'umugabo oya nyine iyo mvuze umugabo ubwo ni discipline nyine mbamuhaye ntago mpacatse kuvuga ngo umusore no nyine umuntu mukuru ukundanye n'umuntu mugakundana ashobora kuba ari umurokore sibyo atemera nyine ibyo bintu akaba atemera ko yavance uyimuha sibyo nawe wenda bitewe n'imyemerere yawe bitewe n'idini ryawe bikaba bitabikwemerera hari n'undi wumva ko ari ibisanzwe kuko abantu dutekereza bitandukanye si uko ntekereza n'uko utekereza biratandukanye rero kuko bitandukanye ntago nshobora kuveba umuntu wagiye atanze avance sibyo nanone kandi sinshobora nanone kuveba umuntu nanone utarayitanze kabwa ati ngiyewe tuzabonana umunsi barangije kunwikurura ari mugoroba ego kandi afite impamvu zagenderaho n'undi afite impamvu zagenderaho nge rero aho ngaho nubaha igitekerezo cy'umuntu hari umukobwa witwa Nadia akina muri City Made yitwa Nadia ariko ubusanzwe yitwa Ishimwe Sandra sinzi niba umuzi ngeze gukora ikiganiro ishi mwiza aravuga ati rwose ariko rero buryo muvuga ibijyanye n'ubusugi bw'abakobwa n'abasore ntibagikeneye amasugi Wowe byumva gute? Hari n'undi uvuga ati, hari n'umusore uvuga ati ngiye nago nzatwara umukobwa ntabanje no kumutera inda mbanze ndebe kanabyara. Yego. Ije ndira kubwiye abantu baratandukanye. None se ubona abasore bagikeneye amasugi? Ekereka wenda ari nk'umusore tukamubaza simbizi. Anise reka tukubaza, Anise ukeneye isugi? Ntabwo mbizi. Reka mbaze undi musore nta kibazo uvugira aho ngaho ubona ari iyo mpamvu abasore batagikeneye amasugi umuntu tugiye kubaza ni inzobere ubona ari iki gituma abasore batagikeneye abakobwa b'amasugi amagambo yose navuga aremewe yose ntabwo muza kuyakata oya umva amasugi aragorana iyo uri urumva niyo mpamvu amasugi tutayakeneye amasugi turayamaganye jise ubyakiriye gute ndumiwe none se binavuze niko nawe ubyumva ntabwo mbisi kwa kora umusore nibyo byose sinabisubiramo ariko ubwo abifitemo experience we arabizi sibizi ariko kubera ko ari umusore bitubwiye ubwo wenda twabyakira gutya reka twikomereze rero uti ku giti cyawe kuryamana kw'abantu bagiye gushakana kuriya nkawe nk'umukunzi wawe gahunda zegereje si byiza gahunda ki ntabwo zegereje se gahunda zegereje ntabwo zegereje se
gahunda zo kudushimisha. Gahunda zo kubashimisha. Oya. Ese ubigenza kubona uri kumwe n'umukunzi wawe. Wambaye neza nawe yambaye neza hari n'ababyeyi ubwo ngubwo ntabwo nzishima. Gye nikigera muzabibona. Gye kizagera. Cyo reka tube tukiretse. Jize nizihe ngaruka bishobora kugira mu mubano w'abakundana cyangwa w'abagiye gushakana? Eka rero mbwire. Gye ndavuga ibintu bibiri. Sibyo? Buri muntu wese ari butufatemo icyo yumva ashaka. Sibyo? Ikintu cy'ambere. Umuntu ashobora kuba hari avuga ati ngiye ngomba gukundana n'umukobwa nzi muzi neza mu gitanda uko ameze sibyo nzi buri kimwe cyose akavuga ati ngiye sinshobora gushaka rero umusore nako umukobwa ntazi ntarabona sibyo ugasanga ibyo ngibyo bitumye nyine amubwira ati ngiye nitutabikora nitudakora sex mbere yuko tubana ntago nyine ubwo bukwe bupfa sibyo se hari abasore bateye gutyo se akaba yabyanga hakaba hari n'undi ahubwo n'umukobwa ashobora kuvuga ati ngiye ese abakobwa ntago muba mubikeneye mwebwe urumva umukobwa akavuga ati ngiyewe ahubwo tugomba kubikora umutima akavuga ati no urumva abo ni abantu babiri batandukanye biterwa n'umuntu ucitangiye nyumva biterwa n'umuntu umuntu ubitekerereze kubitekerezo byawe rero uko nyine afata ibintu ukuntu umuntu afata ibintu abantu afata ibintu mu buryo bwinshi butandukanye rero uko ngiye mfata ibintu siko ufata ibintu siko undafata ibintu siko kandi se atafata ibintu rero biterwa kubitekerezo bya Jizere rero wowe nicyo uzahitamo ngewe yeni ibanga cyangwa byararangiye nibanga ryanjye cyangwa amahitamo yawe yaratangiye oya icyo nshobora guhitamo sicyo undi yahitamo sibyo rero icyo nshobora guhitamo kiri hagati yanjye n'uwanjye sibyo ntabwo ari ngombwa kubishyira kuri public ariko icyo nzahitamo cyangwa icyo nahisemo ni bukizi Jize ni iki ufitiye amatsiko mu buzima bw'abantu babana barashakanye icyo nawe ugirira amatsiko uvuga uti ko byakenda kose kuvuga uti igihe kizagera ni iki kigutera amatsiko iyo urebye na makuple cyangwa niba uganiriye n'abadamu bagenzuwe bashinze ingo ye nta kintu ngirira amatsiko n'ubundi ni amahirwe ya kabiri mbere ko twagiranye ikiganiro cya mbere tubwira ukuntu ku nshuro ya mbere bitagenze neza wari warashinze urugo hanze y'u Rwanda muri Kenya ariko ntibyagenda neza ari nacyo cyatumye ugaruka mu gihugu gukomeza ubuzima nk'umukobwa n'undi wasohokuye aho byari bigeze ariko kubera kubyara n'izindi nshingano nshya ukomerezaho ni iki wifuza ko cyazaguhira mu mahirwe ya kabiri cyangwa se ku nshuro ya kabiri wongeye gushinga urugo kubana neza n'uwo tuzashakana mu buhe buryo nyine kubahana cya mbere kubahana ku muntu nyine iyo abantu babana ubundi ntihazemo kubahana birapfa ikindi jyewe nyine ego nkamenya ko ari umugabo sibyo icyo yakora cyose nyine simubwire nabi ahubwo nkabanza ari kintu nize ikintu kimwe iyo uvuga urakaye nyine uvuga ibintu bibi urahubuka nyine ukavuga ariko burya undakaje nkakwihorera nubwo nyine mba numva ari ikintu ndi kurwana nacyo kimbwira ngo nkubwire ikintu nshaka kukubwira ariko nkavuga ati nyine nkavuga ati reka nshiceke nkwihorere burya nawe usigarana akantu kuko nakwihoreye rero Imana izaminema yo kwihangana mbanza guceceka yabanje kundakaza ariko none Giselle hari igihe umuntu yishima by'ikirenga agafata imyanzuro mibi nanone umuntu wishimye cyane umugabo agomba kugutesha ugateta ukishima ugaseka nyine ukazajya wicara ukamuvuga neza ukavuga ati ngiye nyine Mana warakoze ko ari amayoga ubwo yaba yagukoreye iki kugira ngo umuvuge neza kuri icyo kigero nyine ko nkubwire uzi kubona wicaye nk'uko nguko mu kiganiro ukabona umuntu mukundana akwandikira akamesaje akubwira ati sheri bite umeze neza nyine birakunyura wumva nyine wishimye yakakubwira ko agukunda rega kubwira umuntu ko umukunda nta kintu bisaba ni n'akantu gato cyane ahubwo umuntu akavuga agatungurwa akavuga ati wawu nyine
nubwo utamusubiza cyangwa nubwo nawe wahita umusubiza kubera amaranga mutima y'abantu nyine atandukanye nka mu byukuri nyine abagukoreye umunsi nyine n'abantu muri kumwe witoseko akavuga ati shashari nyine anyandikiye gutya mugomba guhora muri bashyashya mu rukundo niyo mwabyara abana 10 mugomba guhora muri bashya buri munsi ariko akundi vuga ngo narabyaye ngo rero ngo urukundo rwose nduhariye umwana ariko mbere y'uko umwana aza papa we niwe wabanje jize mu rushako rwawe rwa mbere cyangwa se gushinga urugo bwa mbere no mu kiganiro twagiranye wambwiye ko wabanje no kubihisha ababyeyi kubahisha ko warongowe kubahisha ko ubuzima byagenze ni ikihe kintu wicuza uvuga uti nubwo byagenze gutya na gutya ariko nange nakosheje muri ubu buryo kintu wicuza gikomeye kuvuga nabi nyine nibyo nakubwiraga iyo umuntu akoreye ikosa sibyo kutihangana uvuge ngo ngewe reka nceceke ahubwo mbanze nekereze icyo ndi bumubwire ahubwo dusports ko dufitanye gahunda wende umagarikije ku muhanda sibyo uraje akugira ngo nyine nirengagize ko nahagaze amasaha menshi nketa mbwa ako uratekereza y'umuntu umagaritse hano ku manda ngiye ndi poto nkakubwira nabi mbyukuri icyo twakora cyose aho twaba tugiye hose ubu ufite umutima mubi sibyo ubabaye ubumva utishimye nyine kubera ibintu nkubwiye ariko buriya nkwihoreye nawe ushobora kuvuga ati se ko namuhagarikije ko nzi ko wenda n'imvura yamunyagiye kuki ntacyo avuze ubanze utekereze ku magambo ubanze uyungurure amagambo yawe ugiye kuvuga birafasha jize abenshi mu biganiro cyangwa ku mbuga nkoranyambaga bakunda kuvuga ko umugore utahawe care neza cyangwa umugore utarongorwa neza bishobora gutuma asenya kuri Gisele umugabo agufashe neza mu zindi sectors zose akwitaho aguhahira yita ku bana akora buri kimwe ariko atubahiriza neza inshingano z'umugore n'umugabo ibyo ni ibintu byatuma usenyuka ruvamo njye ntabwo byatuma asenya kubera iki kubera ko ibyo ni ibintu dushonshwa ko ari njye utuma atabikora neza yego ushobora kuba wenda ari njye wamubangamiye kugira rero byansaba kwicara nkaganira nawe tukareba ikibazo kiri tukagikemura ni nabyo muri iyi minsi muri gukina mu muturanyi episode ya mukanya nayo wayibonye irangiye umugabo ari kuvuga ko dushobora kuri we byaturutseho hari n'umunsi hari nibyo mwigeze gukina munsi yaragiye kujya aho byahereye agiye kujya ku kazi ubwira Rusine bari bari itara yaraje kumanika mu cyumba yaraje kumanika supanete ari kugamije kugira ngo aze muhite muryamana biranga ariho byageze ushuka umushoferi hari abantu mu rugo bibwira ko guhaha kugaburira umugore kumuhahira kumwambika neza nkuko kwawe kumugurira telefone nza kumukora buri kimwe cyose babihagije ubivugaho iki ntago bihagije kubera ko nubundi uwo mukobwa iwabo nyine yararyaga cyangwa wenda niba ataba niwabo afite ubundi buzima yarabayemo mbere y'uko mumenyana kandi ntago wamukunze arwaye bwake sibyo umukunzi afite uko abayeho bituma nyine umuproposa ko yakubera umugore rero hari ikindi yaje akurikiye kuri wowe harimo abana kugira nyine umuryango wagutse ariko abana ntago bamwicara nyine gutya ngo murebane ngo abana bahite bavuka hari ikikorwa kibanziriza kugira ngo mubone abo bana rero aho ngaho ni hahandi navuze ngo muraganira muraganira wowe n'uwo mwashakanye mukaribira hamwe kuko iyo mu gitanda byapfuye burya byose biba byapfuye ariko nanone hagashobora kuba habaho kutihangana k'umugore cyangwa kutihangana k'umugabo ahubwo muricara nyine mukabiganira mwembi mukareba ikibazo mukagishakira umuti kuko iyo mushyize hamwe icita mugashyira hamwe nta kintu kimwe cyabananira uti gushyira hamwe ko bashakanye ni ingenzi cyangwa se birafasha muri rusange jize ukurikije urukundo wabayemo mbere yo gushinga urugo bwa mbere cyangwa se mbere yo kubyara ni nayahe makosa wakoze mu rukundo rwa mbere yo gushinga urugo hagira abakobwa ati mwabakobwa mwe bikimeze neza ahangaha n'ahangaha mwitonde naye makosa donka abakobwa mukora mu rukundo mbere y'uko haza za fiancée mbere y'uko haza nibyo byose byatuma n'umukunzi
turahubuka nyine umuntu akavuga ati ndagukunda akavuga ati mana arankunda umuntu akakuproposa ngo tubane ukahita wihuta nyine akavuga ati ndagiye biki n'ibiki ukumva nyine ukabishyuhira ariko buryo gushungurwa ntago ari imikino gushungurwa no kwitonda no gushishoza umuntu muwa muzamarana ubuzima bwanyu bwose ubugomba kwitonda ukamumenya ukamwiga ntugakundane n'umuntu kimweru kimwe ibyumweru bibiri cyangwa kwezi ngo kwa kabiri ngo muyite musohora invitation no ubugomba gufata igihe wenda umuntu ni munini biragoye kwiga umuntu cyane ngo umumenye ariko hari bice cyane byibura abari by'ingenzi ubugomba kumenya bitewe nawe ubwawe na karakteri zawe n'uburyo nyine umeze niba ukundanye n'umusore unywa inzoga sibyo ugomba kwakira ko iyo mugera no mu rugo bizakomeza gutyo cyangwa se umuhinduri mbere yuko mubana ariko bera kunywa inzoga ntabwo ari icyaha inzoga nyine biratandukanye sibyo niba ukundana n'umukobwa ukunda gusohoka abanywa inzoga bisanzwe niba nkunda gusohoka wenda n'urugero nkaba nkunda gusohoka nkahura n'umutipe nyine ngende wa muntu buri wa gatanu nagiye tukongera guhura ku cyumweru uwo musore waraye he nyine ibyo ndikukubwira naraye mu nzoga ubwo of course sibyo ubwo naraye mu kabari ubwo ndabyutse mu kitondo ndi muri hangover sibyo nijoro nongeye cyangwa rimwe na rimwe ukarara no muri geto y'umutipe sibyo bibaho umutipe akakubona akagukunda nataguhindura ngo aguhindure nyine abanza guce kuri iyo ngeso ashobora kubabara mwarageze mu rugo ngo avuga ati umugore wanjye buri wa gatanu aba yasohotse none se jeze reka nkubaze ibyo bintu nk'uko uwo mukobwa uvuze kumuhindura birashoboka birashoboka iyo umuntu agukunda byanyaje atari bino bintu umuntu yifata ngo ngenda gukunda kubera ko muhuye mu kanya nyuma y'iminota itanu ngenda gukunda agahita hashya iyo umuntu agukunda byanyabyo ukora sacrifice hari ibyo wigomwa kubera umuntu ukunda hari abavuga ko ngo umugore wamukuye muri club cyangwa wamukuye mu gutwika nta urwo rugo rudashoboka rurashoboka umuntu ni umuntu umuntu uramwicaza hari n'imyaka umuntu ageramo akabona ibintu arimo ni ubugoryi sibyo ya akamubwiza ukuri njyewe niba uri n'umukobwa w'imyaka 27 ucyumva ko gusohoka buri wa gatanu ubuzima ari ukunywa inzoga umva niyo wanuka muri comment nago hano mbimeze neza mu mutwe ubyirengagize kuko hari imyaka umuntu ageramo agatangira gutekereza ibintu nyine biri hejuru rero niba uri umukobwa w'imyaka 25 kuzamuka ukiri gutekereza ko gusohoka ikirori hahiye ariko n'agatabi abagomba kugatumura gutumura itabi simbyanze ariko hari imyaka uzageramo sibyo igitunu kigufate cyangwa na kitagufata hari imyaka uzageramo ugireba abana bari kubikora ubwo ati ibyo twabiciyemo mushaka mwabyihorera rero igihe n'igihe cyacyo ariko banza urebe njyewe ntabwo nyibabazwa n'ibintu by'isi cyangwa ngo mbabare nyine ngo umuntu ambabaze urumva kita ngiye ngo mbabare ngo kita yambabaje nyine ngo numve mbabaye ngo kita yambwiye yewe se ko wambabaje ko nihangaye siwaje nababaye se naje wababaye ariko nagusobanuriye aha ntabwo nigeze mbyumva ahubwo nihangaye wihangaye rero icyambere ni amahoro mu mutima urumva ukavuga ati njyewe ubundi kuki kita wenda n'urugero ambabaza cyangwa kita akavuga ati kuki jezera ambabaza kuki si ubundi ngo babaza cyangwa kuki wowe mbabaza none se kubera iki wambabaje nyine wowe ntabwo ugomba kuvuga ngo Gisele yambabaje hanyuma se Gisele ugomba kwishimisha wowe ubwawe hanyuma se Gisele tuba turivuga ko umukobwa wamuhindura waramusanze muri izo ngeso hanyuma Gisele niyo sitarateje umukobwa yakoresha ngo ahindure umugabo yasanze afata nk'ibiyobyabwenge wenda nywa ibinzoga zikaze rimwe na rimwe ariko buriya inzoga gutya tuba tuvuga ntabwo ari ukuba wasomaho bisanzwe ibyo si ikibazo hari umuntu ushobora no gusoma ku ducupa tubiri twa biya ukumva atangiye kuzana izindi nkuru cyangwa akitura hasi sibyo biterwa n'uko umubiri w'umuntu umeze uwo muntu rero ari wa muntu ujya mu kabari akakavamo bamutoruye mu maboko sibyo akaba ari wa muntu uvanga inzoga zikaze n'amatabi n'ibiki itabi mvuga ngo ni ya bya bindi bitemewe by'ibiyobyabwenge bikagera ku kigero gikabije kabisa hahandi umuntu yandagara nko muri club bakamusohokana bamuteruye ari bane uwo muntu wamuhindura gute
ubundi reka mbere ko mvuga ko namuhindura wenda aramutse ari ngiye ubundi umukobwa ukundana n'umutipe ngongo abayimba nta kibazo afite mu mutwe aba afite amafaranga reka nkubwire rero kiti amafaranga araza agashira icyo cyo rwose abanyarwanda waba uri umuzungu waba uri umunyarwanda icyo waba uricyo cyose ugomba kubimenya amafaranga araza kita akaza gutyo uyu munsi ko ufite miliyari n'urugero ejo mu gitondo ukisanga uri zero kabisa uri hasi ariko ngo hari abasore babazi gutanga kera reka rombaze nkubwire ariko basoma ku gacupa bikaba biranze niba uzi kunywa inzoga imwe ikakunanira ukavuga amangambure wanyweye amazi cyangwa fanta cyangwa ji niba wumva udashaka guseba mu bantu ariko n'umuntu rero ariko n'abantu bihagararaho ngo kuko ngo ndi kumwe ngo n'abantu bari kunywa ngo inzoga ngo nanjye ndanywa what do you mean kuki se cyagera ku bandi kigendera ku bandi hari umukobwa ejo nabonye ku gisimenti igisimenti kigitangira ibaze ko ntanahaje yararyamye mu muhanda mukobwa yararyamye hasi mu muhanda ameze nk'uwo bari guha oxygen mukobwa mugenzi wari kumwongerera umwuka donc ibisindisha byari byabaye byinshi ibintu nka biriya umuntu wenda ashobora kuba ari byo bintu bimuruhura cyangwa wenda ari ibindi bibazo mu buzima bwe afite cyane cyane ko nabonye benshi bavuga ko igisimenti gikwiriye kugumaho ngo abantu bafite amadepression bajya kwivuza inzoga ariko nanone ugasanga inzoga kuzivuza waba uzishoboye waba utazishoboye zishobora kukwica kubera ko inzoga ntabwo ari kire wafata kugira ngo ubuzima buhinduke Gisele umugabo wasanze muri ubwo buzima cyangwa umusore wamuhinduze iki ngiye ubundi nta nubwo umusore nta n'ikintu twavugana mbere y'ubundi yo kuvuga ngo Gisele ngiye nta nubwo umusore nta n'ikintu twavugana umusore utagira discipline utazi kwiyubaha ngo avuga ati ngiyewe wende iyo nkweye uducupa tune twa Heineken mba meze neza sibyo mba ndaho reka kwisumbukuruza ngo kubera ko ngo uri kubona iz'ubuntu cyangwa kwa kwari abantu bari kugura ngo nk'umunani n'abantu batamenyereye amarikeri sibyo cyangwa numenyereye rikeri ubonye kitari kuyinywa nawe urayinkweye oya we ntabwo ngiye nta kibazo ko mbeza noneho iba wowe sibyo twige kuba twebwe sibyo twige guhakana niba usanga abakobwa babateye inda abasore bajya bavuga ngo ngo iyo umukobwa akakubwiye ngo hoya ngo nibwo akakubwiye ngo yego iga hoya yawe ibe hoya sibyo abasore rwose ni ukuri ko Imana mwiyubahe sibyo uvuga ati ngewe niba aricu ari amacupa abiri n'abiri ese Jeze mu guterwa inda kubera iki umukobwa atewe inda amakosa abantu benshi bakunze kuyashyira ku mukobwa no ku musore cyane wamuteye inda kubera iki batajya batekereza ku bakobwa ese abakobwa muri shyashya ntabwo turi shyashya aba bakobwa bose babiri baritonda baterwa inda batazi ukuntu bimeze ati nigiye mukobwa yigutega aho ntacyo nabivugaho noneho banyica ubu nta kibazo bivuga reka nkubwiriza kuri sibyo kuri iki gihe ngenzi ko nta mukobwa ugipfa guterwa inda gutyo gusa bitamurimo ko tujye twumva zubatse urumva yari umuntu wanjye ariko yaranshutse twasangiye anjyana iwe mu rugo sinzi ukuntu nakangutse mbona ndi kwa misepi uwo muntu ugasanga ni nk'umu girlfriend abantu bakuziho reka ngiye nkubwire koga ntaba yateye inda se bamutunguye kankubwize ukuri sibyo ubundi iyo ugiye gukora biriya bintu ugomba kuvuga ati uyu si musaza wanjye turi kumwe si data nta n'ikintu mupfana urumva ni umuntu muhuye gutyo mwaba mukundana mwaba mutakundana si byo wenda reka mfate mukundana ugomba kuba wakira ibintu bibiri inda sida ibyo bintu bibiri ubundi uba ugomba kubizi ashobora kugutera sida inda ko abakobwa bazikuramo cyangwa akagutera inda kimwe muri ibyo rero ikiruta byose niba kwihangana k'umubiri wawe byakunaniye koresha condom birangire inda se muri iki gihe ziracyatinywa niba rero udatinya inda utuvuga ko bagufatiranye se ko bagutera inda kandi udatinya inda niba ngiye ntatinya inda nkavuga ati ngiye sininya inda nayinera nzayirera yamfasha atamfasha shawuri yake nzayirera ubwo nyine genda kukamani kuvuga ati
Jewe nyine ubwo ngubwo nyine n'iki bijyo gitego ubwo nyine nzamurika album. Brianne ni ukunda kuvuga uti ugasanga umukobwa ni kibakwire ariko yahorana akabazo gato. Yahorana akabazo gato ugasanga arenganyije n'umuntu bahuye nkarimwe. Kandi ugasanga abatipe bose baramuzi. Jewe kangubwire rwose guterwa inda. Simbibona nk'aho ari ikibazo ahubwo mbibona ko ari uburangare bw'abantu. Kuko iyo ugiye gukora sex n'umuntu ushobora kumubwira ati ngewe reka tujye dukura mu mutwe kuvuga ati ngewe ntabwo iminsi yanjye ndimo nyine ntabwo niyizeye nshobora gusaba cyangwa sinsame si ibyo byose sidayo ubu yizeye nyine wenda mushobora kuba mwaranipimishije byose birashoboka mwaripimishije nyuma akabonana n'undi akamukwanduza nyine wenda aho ngaho ni cya cyizere abantu bagirana ushobora kuba wenda mwaripimishije ukumva ko ari wowe wenyine guhemukira sibyo ariko rwose mujye mubanza muganire n'abantu mugiye gukorana sex nabo mubwire ati ngewe ntago ndi mu bihe byiza sibyo niba mutari mu bihe byiza niba muraje gukora sex ubwo niba hari ikinini uri bumwe ukinywe niba uri bwemere ukavuga ati yaba yinjiye yaba itinjiye sava icyo nyine mubanze muganire nakose abakobwa bose bazi kubibara nyine ibyo nkubwira ukamubwira ati ngewe simbizi niba ndi sefu cyangwa ntibi sefu ubanza ubimubwire noneho none namubwira ko utwita atazatungurwa azavuga ati ariko yambwiye ko ashobora kuba iminsi itameze neza yego abakobwa reka bige no kwivugira usanga umutipe agufatiranya akagufatirana ubwo usanga arayigute ariko namwe abakobwa hari igihe mufatirana umusore sanga rwose kumuganiro na majori yabivuze kare ko wafatiranye umugabo bakubita umugore ukubita umugabo abakubise yitwa uwimpuwe Gisele cyangwa se mama Idi byo nibitekerezo bye muri rusange mama Idi hari project ya film ugiye gusohora turayibona ryari bigeze he ntabwo ari filimi ikanganye ni ya true story y'ubuzima bwawe oya ntabwo yo ndayikora hazabanza iyihe hari ni urumva hari abana banyegereye barambwira ati twebwe dufite impano yo gukina filime yo gukora filime turabikunda tugeragereze nyine amahirwe uduhe amahirwe twebwe tukwereke ibihangano byacu barambwira ati twebwe dufite story turi abakinnyi twe dushoreremo amafaranga noneho dukore tukwereke noneho nubishima tujye dukorana bya buri munsi nubwo buryo rero nafashe iyo proje nyishoramo amafaranga bayitangiye uyu munsi nuko nyine nakubashye nkaza tugiye kuyikora icyumweru kimwe ikindi ni ukweditinga ikindi tuyisohora bivuze ngo izasohoka nyuma yo kwibuka matariki ya nyuma yaho rwose ukwibuka ni kuvamo izahita ijya hanze nibyo ngibyo filime murayibona nyuma yo kwibuka nyuma y'icyumweru cyo kwibuka nzahita nza rwose nkuzaniye trailer yayo ni iy'urubyiruko urumva nabo ni urubyiruko ni filime ndende cyangwa nini ni season kandi n'abana b'abahanga njye narabakunze buryo ngiye nkunda umuntu ukunda sinema wese ngiye mba numva nyine nubwo ntacyo namufasha kirenze ariko numva nyine biranyura byinshi kuri iyo filime rero tuzabimenya yamaze gusohoka tumenye turebe trailer yayo turebe abajene ari gukorana nabo nyuma yo kwibuka inzira y'akarengane za jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994 nyuma ya kiriya cy'umweru nyuma muri ayo matariki hagati y'ukwezi kwa kane nibwo tuzabona trailer hanyuma Gisele turi gusoza rero niki wabwira abantu bagukurikiye abakunzi ba mama Idi abamwanze muri iyi minsi niki wababwira icyo nababwira ndabakunda cyane hari abo tujye duhura bakansuhuza bakambwira ko bankunda banyandikira nanjye ndabakunda ikindi mukomeze nyine mutushyigikire muturebe kubera ko ibidukora impamvu tubikora njye ntabwo mbabazwa n'umuntu wanutse cita ahubwo mbona ko yayirebye akayirangiza niyo mpamvu yafashe umwanya wo kuntuka nabyo nta kibazo kandi urabikunda
mujye mutubwira ibyo mushaka byose nta kibazo. Eh rega ntago wahora wumva ibintu byiza gusa. Eh ibyiza biraza nibi biraza. Kandi nge nkunda nabantu bajya bansubiriza muri comment. Nge ndabakunda cyane. Umuntu ujya kubona ko umuntu aranutse undahisa munsubiriza. Rwose mwa bantu. Arabakunda cyane. Ndabakunda cyane cyane. Mwakoze cyane rero mwebwe mwakurikiye iki kiganiro. Giselle Man ikomeza ishyigikire imishinga uri gutegura. A film ya true story uzayidwe titamuze kuri Chita Magic. Nicyo kifuzo cyawe. Nakoze bakurikije cyane. Nicyo kifuzo cyawe. Cyane. Kubera icyo cyo kifuzo cyawe Chita. Mukubera ko harimo ibintu bikomeye. Oh. Chidi yambwiye. Eh. Reka dusoze Jize. Be blessed. Gosha merci. Chita Magic.